Haleluya. Ikaze kuri uyu munsi mushya, uyu munsi wa 318. Haracyariho ikiganza cy'Uwiteka. Ni cya kindi cyatowe kugira ngo ibimenyetso cyangwa ibihamya by'urukundo Kristo akunda abantu be bikomeze bigaragara. Yacumitiwe ubugingo bwa benshi. Ubwo bugingo harimo ubwawe, harimo ubw'ab'inzu yawe, harimo ubw'abazagukomokaho bose, harimo ubw'inshuti zawe, harimo ubw'abavandimwe bawe muri rusange. Nta mpamvu n'imwe ihari yatuma utabona ubwiza bw'Imana. Turacyavuga ku mbaraga ziri mu gusenga bifatanyije no kwizera Imana. Tumaze iminsi tuvuga ku kwizera, tureba ibintu byinshi bitandukanye bituma umuntu ashobora gukomera kandi akaguma ku Uwiteka. Hanyuma iyo mirimo idasanzwe n'ubu Imana iracyayikora, kandi Imana iracyiteguye kugira neza abana bayo mu rukundo rwayo rwinshi n'ubuntu bwayo bwinshi. Reka nkubwire, nimba iminsi idasa ikaba ifite n'amazina atandukanye, kuki wakwemera ko Satani akomeza kuyiguhamo rezilita zisa buri munsi? Hari ikosa rimwe umuntu ashobora gukora ryatuma rezilita z'ibintu zikomeza kuba zimwe nubwo ibihe byaba byahindutse. Iryo kosa ni irihe rero? Ni igihe uburyo wakozemo ibintu umunsi wa mbere busa neza n'uburyo ugiye gukoresha ku munsi wa kabiri. Impamvu, nimba rezilita warazibonye bitewe n'ibyo wakoze ku munsi wa mbere, umusaruro wabivuyemo ukabona ntabwo ukunyuze, wikongera ngo ufate uburyo wakoresheje ku munsi wa mbere ngo wongere ube ari bwo ukoresha. Ukeneyemo akantu ko guhindura. Kuko hari umugabo umwe wavuze ngo nimba uri gukora ibintu mu buryo bumwe ariko ukitega umusaruro utandukanye, uribeshya cyane. N'iki nshaka kuvuga? Twasomye urwandiko rwa kabiri rwa Petero, igice cya mbere umurongo wa 10. Biravuga ngo nicyo gituma bene data mukwiriye kurushaho kugira umwete wo gukomeza guhamagarwa no gutoranywa kwanyu, kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato. Uburyo bumwe Satani ari gusitazamo abantu n'ubuhe? Ni ukubibagiza ubuntu bw'Imana busaze ku buzima bwabo. Mbere ubundi kwibagirwa cyari ikibazo kiba ku bantu bamaze kugera mu bisubizo cyane, ku buryo umuntu agenda akadamarara akinjoyinga rezilita zigiharimo, akibagirwa gukomeza ibihe byo gusenga. Bya bindi Imana yabwiraga Abisirayeli babwira ngo nimumara kugera mu gihugu gitemba amata n'ubuki, ntimuzigere na rimwe mwibagirwa ko ndi Imana yanyu, kuko muzaba mumaze kurya mugahaga. Here there is another perspective yo kwibagirwa. Ni iyihe? Iyo wibagiwe ko Uwiteka ari we mwungeri wawe, rimwe. Kabiri, ukibagirwa ko akora uko ashoboye kutajya kubamo kunanirwa, akakuryamisha iruhande rw'amazi adasuma. Hanyuma bikagera ubwo wibagirwa ko nubwo wanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, ukibagirwa ko utagomba gutinya. ubuzima bwawe Satani aba yamaze kubuhindanya cyane.
wimwemerera akakwiba. Iyo kwizera k'umuntu kurimo guhuzagurika byorohera umwanzi kukujegeza cyane, kuko kwizera ntabwo ari ibintu umuntu yakitinga igihe kigeze, ni ingeso igomba kuba ikurimo, ku buryo yo ubwayo niyo wowe waba watangiye kugira intege nke ntabwo igukundira, kuko uba wamaze kudivelopa umuco uhoraho, ku buryo niyo amarangamutima y'ako kanya yashaka kukwemeza ko ibintu byanze, wa muco ukurimo uradomina, ku buryo wisanga wahagaze mu mbaraga zo kwizera. Iyo usomye Bibiliya mu gitabo cya Daniyeli, abasore batatu Meshaki, Sadaraki na Abedenego babwiye umwami, baramubwira ngo nubwo Imana dukorera itadukiza, ntabwo bishoboka ko twaramya igishushanyo cy'izahabu wakoze. Think about that. Naho Imana itadukiza ntibishoboka. Uzi icyo bivuze? Bamaze kudevelopinga ingeso yo kwizera, apana kuko bafite ibintu bigaragara, apana kuko bafite umuntu wabanje ngo aze mu matwi yabo ngo ababwire ngo kuraje birashoboka. Ukeneye kudevelopa umuco wo kwizera mu buzima bwawe, atari uko wabonye umuntu ukubwira ngo kuraje birashoboka. Hari imbaraga zo kwizera zikorera hejuru ya kuraje, hejuru ya don't give up, hejuru ya tukuri inyuma, hejuru ya nturi wenyine, ivuye mu bana bari bose. Hari igihe kigera bikaba ingeso, ku buryo niyo Satani ashatse kukubwira ngo byanze ntibigukundira, ugerageza gushaka gutekereza mu kumanika amaboko, gutekereza ku gushidikanya ku mirimo y'Imana, ukumva ntibikunda, kuko wamaze gusogongera byuzuye. Bibiliya iravuga ngo nimba mwarasogongeye mukamenya ko agira neza, nimwegere ya ntebe. Uzi icyo bivuze kwegera ya ntebe? Biravuze ngo wasogongeye ubwa mbere urimo testinga, none icyanga cyagukuruye. Ubwo icyanga kigukuruye, va mu basogongera winjire mu bo dufatanya kurema ibintu nk'ibi by'ubwiza, by'uburyohe, by'akataraboneka. Iyo rero uvanywe mu basogongezi, uvanywe mu bavumba, ukinjizwa mu bafondateri, uba ugeze ku rwego rutuma utasubira inyuma na rimwe, kuko icya mbere ntabwo ushidikanya ku buryohe bw'ibyo wasogongeye. Icya kabiri noneho uri mu bafata ibyemezo. Niba hari umukristo wanyumvaga, nimba wageze mu bafata ibyemezo, nta mwanzuro ugukanga, kuko bawuganiriyeho nawe uhari, ubona impande zose, perspectives zose zagaragajwe uhari. Nubwo byaba ari umwanzuro wenda utoroshye, ariko iyo imyanzuro yafashwe uhari, biroroha kuvuga ngo nzagerageza nkukurikize kuko nzi impamvu wafashwe. Ubuzima bwawe, Satani ntakwibagize ko Uwiteka akiri ubwihisho bwawe. Icyo ni icya mbere. Satani ntakwibagize ko Uwiteka ari urukundo. Icyo ni icya kabiri. Ntakwibagize ko nubwo waca mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu utagomba gutinya, kuko inshyimbo ye n'inkoni ye bibereyeho kugushyira mu mutekano we, mu mutekano we. Hari ibintu bitazavogera ihema ryawe, nta cyago kizegera ihema ryawe. Reka nkubwire, you have to talk back to that situation. Gabanya uwo mutuzo kuri iyo situwasiyo, uhindukire uyibwire, uyiratire gukomera kw'Imana yawe. Nicyo cyaburaga. Gukorera Imana niwo
mushinga wa mbere ubaho wunguka udahomba. Gukorera Imana rero ni ukubahiriza ubushake bwayo bwose n'umugambi wayo ku buzima bwa buri muntu. Buri muntu ni independent project ariko ibereyeho gukoraboratinga n'izindi independent projects nyinshi. Collaboration n'abandi ihishemo success yawe nk'umuntu ku giti cyawe. So senga, saba Imana iguhe kugira urukundo n'imbabazi muri wowe ndetse no kwihangana, kuko nibyo bizatuma ugera ku birenze ibyo warose. Imana iguhe umugisha kandi kugire neza. Reka dusenge. Mwami Imana ikomeye, Imana ishobora byose, kubw'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe turagushimye kubw'uyu munsi mushya, bw'intambwe nshya uduteje. Nimba ubashije kutugeza hano muri uyu mwaka, turawurangiza amahoro, turawurangiza duseka, turawurangiza twishimye, turawurangiza dufite imiba, turawurangiza duhimbaza izina ryawe. Nta kintu na kimwe kigomba guhungabanya umunezero w'abana bawe. Uyu munsi nube turning point, nanone nube umunsi wo gusubiza ibintu mu buryo. Mwami Imana ikomeye, abariraga bahe guceceka, bahoza amarira, ayo marira uyasimbuza ibitwenge mu izina rya Yesu Kristo, amen.